Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ibiteho kandi bampere amahoro itanga. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kuri Imana idahinduka, uko ari kera na n'ubu niko ukiri, uko wakoraga kera na n'ubu niko ugikora, icyubahiro ni icyawe. Tugushimiye ko waturinze, tukaba tugeze aya masaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi, twese utuboneze rwose, udukureho umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira utwemereze ubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, iyi ndirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya ube uw'umugisha kuri twe ntube imfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke mu ruhande rwacu none n'ibihe bidashira. Amen. Tugiye turirimba indirimbo ya 66 mu ndirimbo z'agakiza. Nageze ku Mwami Yesu, none mu mutima wanjye harimo izuba ry'ubuntu rimurika iminsi yose. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. Umuriri w'ubuntu bwe uri mu mutima wanjye, agakiza ke muri njye ni nk'umuraba mu mazi. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. None Umwami Yesu Kristo namubereye ubuturo, ndetse nahawe umufasha, umwuka w'isezerano. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. Ubwo umwuka azabazaho, muzaherako mumenya yuko nicaranye namwe, byavuzwe n'Umwami Yesu. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. N'ukuri yatugezemo, asigaye abana natwe, ngwino uhimana yera, Yezu umutima wawe. N'ukuri yatugezemo, asigaye abana natwe, ngwino uhimana yera, Yezu uwo mutima wawe. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. Ubwo Yesu azagaruka aje mu bwiza bw'ijuru, nzahindurwa nse na Yesu, ndusheho gushima Imana. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, negereye Umwami Yesu, ndirimbana umunezero. Amen, amen. Umuririmbyi yaratubwiye ngo nageze ku Mwami Yesu, none mu mutima wanjye hari mu izuba ry'ubuntu rimurika iminsi yose. Aleluya, aleluya. Bene data, twageze ku Mwami Yesu, imitima yacu ihinduka ukundi, imitima yacu iranezerwa, imitima yacu ivirirwa n'umucyo. Ni ukuri twari twihebye, twari abanyabyaha, nta byiringiro by'ubuzima twari dufite, ariko Yesu tumugezeho, ageze muri twe, ibintu birahinduka. Ni ukuri ibyishimo biraboneka, umunezero uraboneka, amahoro yo mu mutima araboneka. Oh haleluya! Turashima Yesu, turashima Yesu kubw'urukundo yadukunze, kandi ni ukuri turamuhimbaza ko yemeye kwitanga, ko yemeye kuza kubana natwe, ko yemeye kuza muri twe, kandi twari babi, kandi twari twanduye. Ibyo byose akabyirengagiza, akaza akampfira, akaza akagupfira, kugira ngo ubabarirwe ibyaha n'ibicumuro, kugira ngo ubone ubugingo buhoraho, nanjye mbone ubugingo buhoraho. Ni ukuri ni ubuntu twagiriwe, nimureke tujye tubuzirikana buri munsi. Muri iyi minsi turi mu bihe byo kwibuka urupfu rwe n'izuka rye, kubwo kwitanga ku bwacu, kubwo kwitanga kugira ngo tubone ubugingo. Ni ukuri none yageze mu mutima, ni ukuri izuba ry'ubuntu rimurika iminsi yose. Oh haleluya! Bene data, nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, ngo ariko udafite uyu mwana w'Imana nta bugingo afite. Oh haleluya! Imana ishimwe. Bene data, nimureke Yesu Kristo tumwimike mu mitima yacu, nimureke Yesu Kristo tumugire uwa mbere, nimureke Yesu Kristo tumugire inshuti mu buzima bwacu. Ntabwo tuzakorwa n'isoni, kuko aho ageze ibintu birahinduka. Ni ukuri aho ageze ibintu bihinduka bishya, amateka arahinduka, ubuzima burahinduka. Oh haleluya! Turashima Yesu. Imana itugirire neza. Ngo umutima uraririmba yuko nabohowe rwose, ngo negereye Umwami Yesu ndirimbana umunezero. Oh haleluya! Turashima Yesu yuko yatubohoye, akadukura ku ngoyi y'urupfu, akadukura mu byaha, akadukura mu mwijima, akatumurikira. None imitima yacu iri kuririmba yuko twabohowe, twegereye Yesu. Ni ukuri none turi kuririmbana umunezero, none turi kuvuga ishimwe, turi kuvuga oh haleluya ibyo yadukoreye. Ni ukuri nimureke tujye tubizirikana buri munsi, bitume twirinda ikibi n'igisa nacyo, bitume tudasubira mu ngeso mbi, kuko ni ukuri birahambaye kandi birarenze, ni iby'igiciro cyinshi kubwo kugira Kristo mu buzima bwacu. Ni ukuri ndabinginga kugira ngo mumugire uwa mbere, buri muntu namugire uwa mbere mu buzima bwe, buri muntu amwimike mu mutima we. Ni ukuri ntabwo tuzakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ngo umuriri w'ubuntu bwe uri mu mutima wanjye, ngo agakiza ke muri njye ni nk'umuraba mu mazi. Imana itugirire neza. Ni ukuri umuriro w'ubuntu bwe uri mu mutima wanjye, nawe ndabizi ko uri mu mutima wawe, ndabizi ko unezerewe kubwo kugira Kristo, ndabizi ko muri wowe Kristo hari icyo yakoze kandi hari icyo yaremye. Kuko reka mbabwire, ni ukuri iyo Kristo ageze mu muntu ibintu birahinduka. Iyo umuntu afite Kristo mu mutima we hari amagambo atavuga, iyo umuntu afite Kristo mu mutima we hari ibikorwa adakora, kubera ko aba urumuri ruba ruri muri we, kuko Kristo ni urumuri. Imana itugirire neza. Nimureke rero dukomeze tujye tubizirikana, twirinda ikibi n'igisa nacyo, dukiranuka ku gato no ku kanini, kuko Imana ntikidushakaho. Ngo none Umwami Yesu Kristo namubereye ubuturo. Oh haleluya! Ngo ndetse nahawe umufasha, umwuka w'isezerano. Oh haleluya! Imana itugirire neza bene data. Twabereye Yesu Kristo ubuturo, kuko Kristo ubu none hari muri twe. Oh haleluya! Kristo ari mu mutima wanjye, Kristo ari mu mutima wawe, ari muri twe. Oh haleluya, nibwo buntu twagiriwe ko Kristo ari muri twe. Imana itugirire neza kandi twahawe umufasha. Oh haleluya, ariwe mwuka w'isezerano, umwuka wera niwe utuyobora uko bwije n'uko bukeye, akatubwira ngo nukora iki, iki ni kibi, nyura muri iyi nzira, iyi nzira si nziza, iyi ni nziza, nyura aha. Mwuka wera, Yesu Kristo ubwo yari agiye kujya mu ijuru, abwiye abigishwa be ngo ni ukuri, ngo ningera kwa data ngo nzamusaba abohereza umufasha ariwe mwuka wera, ngo ntabwo mbasize nk'imfubyi. Mwuka wera rero w'isezerano ari kumwe natwe ibihe byose, kandi ngo mwuka wera atwibutsa ibyo Yesu Kristo yasize avuze, kandi akatwibutsa akatwigisha n'ibindi bishyashya. Oh haleluya, mwene data ndagira nkubwire ngo ukomeze uyoborwe n'umwuka wera. Ku ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Imana itugirire neza, imbere ya mwuka wera kuyobore rero mu buzima bwawe bwose. Ubwo umwuka azabazaho muzahera ko mumenye yuko nicaranye namwe, byavuzwe n'Umwami Yesu. Oh haleluya, mwuka wera iyo atugezemo, mwuka wera iyo atugezeho, tumenya rwose tudashidikanya ko Kristo yicaranye natwe, ko Kristo ari muri twe, ko dukorana. Oh haleluya, n'imbaraga z'Imana. Imana itugirire neza, ni ukuri nimuhumure, Kristo ari muri twe, Kristo ari kumwe natwe, Kristo abana natwe, Kristo, oh haleluya, ni ukuri turamufite mu mitima yacu. Imana itugirire neza. Nyemerera rero ntumubangikanye, ntumugire ikindi kintu mubangikanya nacyo, kubera ko Kristo aba ashaka ko aba wenyine muri wowe, aba wenyine muri njyewe, ntago yifuza kubangikanwa. Imana itugirire neza, kubera ko umwijima n'umucyo ntago bijya bibangikanwa mwene data. Niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo wimike Kristo wenyine mu mutima wawe, nanjye nimike Kristo mu mutima wanjye. Ngo ni ukuri yatugezemo, asigaye abana natwe. Ngwino wihe Imana yera yoza uwo mutima wawe. Mwene data, Kristo yatugezemo, asigaye abana natwe. Mwuka wera yaraje, asigaye abana natwe. Mwuka wera yaraje, asigaye atuyobora. Oh haleluya, nawe utari waza ngwino wihe Imana, wowe utari wiha Imana ngwino uyihe, kuko ndagira nkubwire ngo mwene data utari wiha Imana uri mu gihombo, uri guhomba. Ngwino wihe Imana, yoza umutima wawe, ukuremo ikibi, ukuremo ikitayishimisha cyose, ubundi nawe utangire ufate urugendo rwiza rwo kujya mu ijuru. Imana itugirire neza. Nabwira umuntu wese unkurikiranye, ni ukuri birashoboka ko hari ibyo wakoze bidashimisha Imana, birashoboka ko hari aho wateye Imana umugongo, ariko imuririmbyi aratubwiye ngo ngwino wihe Imana yera yoza umutima wawe. Mwene data, Imana iragushaka, Imana iragukunda, niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uce bugufi aho uherereye. Gusaba imbabazi ntabwo ari ubugwari n'ubutwari, kandi Imana iragukunda, nawe iragushaka, nawe uri uwayo. Ca bugufi usaba Imana imbabazi, ubundi utangire ugendere mu nzira nziza. Imana itugirire neza, kubera ko Imana ntabwo ijya inezezwa n'uko umuntu yapfira mu byaha, ahubwo yishima iyo ibonye umuntu ahindukiye akihana akareka ingeso mbi akaza mu nzira nziza. Imana itugirire neza, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo. Imana yaturemeye imirimo myiza, ntabwo yigeze ituremera gukora ibibi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo nawe uze wihe Imana, yoze umutima wawe, ubundi utangire ugendere mu mucyo, kuko Imana nayo ari umucyo. Imana itugirire neza. Ubwo Yesu azagaruka aje mu bwiza bw'ijuru, mu bwiza bw'ijuru nzahindurwa nse nawe, Yesu ndusheho gushima Imana. Oh haleluya. Ngo nzahindurwa nse na Yesu. Ubwo Yesu azaza tuzahindurwa duse nawe. Dushime Imana iteka. Oh haleluya! Ariko bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo tuzi umunsi n'igihe ubwo azaza kutureba. Niyo mpamvu nkubwira aho nkurikiranye ngo itegure, ba maso, nanjye nitegure, usengere ubugingo bwawe, usengere iherezo ryawe, kandi ukore ibyiza, ukiranuke muri byose, nanjye nkiranuke, wirinde ikibi n'igisa nacyo. Icyo Imana idushakaho ni uko dukora ibyiza, kuko yatwohereje umwana wa Yesu Kristo kugira ngo twiyunge nayo. None rero imaze kutwohereza umwana wa Yesu Kristo, ni ukuri iradushakaho umusaruro. Icyo dushaka ni uko dukora ibyiza, tugakiranuka muri byose, tukirinda ikibi n'igisa nacyo, kugira ngo izatujyane mu ijuru, izaduhe ubugingo buhoraho iteka ryose. Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Umuntu nawe utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ndamubwira ngo igihe ni iki, mwakire Yesu Kristo kugira ngo akubere inshuti, akubere umujyanama, akubere umwami wawe. Kumukurikira ntabwo ari ukuyoba, ahubwo ni amahitamo meza, kandi ntabwo uzicuza kumukurikira, kuko muri Yesu Kristo tuboneramo amahoro, umunezero, ibyishimo, ndetse niwe tuboneramo n'ubugingo, kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire, nawe agufate ukuboko, azakugeze mu ijuru amahoro. Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo umutima uraririmba yuko nabohowe rwose. Mwami, turagushimye ko twabohowe ingoyi, twakuwe mu rupfu, twakuwe mu byaha, twari dupfuye rubi, tuzize ibicumuro, ariko turabohorwa kubera umwana wa Yesu Kristo. Mana, turagushimye, icyubahiro ni icyawe. Abankurikiranye ndabasengeye, biteho nabo, bahe kuzirikana ko babohowe kubera urukundo rwawe. Bajye bahora bagushima, bakora ibyiza, birinda, kugira ngo nawe ubashe kunezerwa, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo iyo ubonye tuvuze ibitunganye uranezerwa. Mana, bahe gukora ibitunganye, bahe kuvuga ibitunganye mu izina rya Yesu. Uburinzi bwawe bukomeze babeho, kandi ikiruta byose ukomeze ubarindire ubugingo. Abarwayi bakize, abafite intimba n'agahinda bahe amahoro yo mu mutima, abihebye ubiteho, umurimo wawe ukomeze uwagure, ugabanye abarimbuka, wongere abakizwa, batarakumenya bahe kukumenya, badahinduka ubahindure, kandi neza ikomeze igantike ku buzima bwacu. Icyubahiro ni cyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza, yongere ibagarukeho, kandi buri wese uko ayifuza ayibone. Ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.